Kuri uyu mugoroba twabwiye ko ku isomero rusange rya Kigali Kigali Public Library umwanditsi Professor Karege Felicien yamuritse igitabo iki yakise Kilete Bomonpei ugenekereje mu Kinyarwanda ashaka kuvuga ngo mbega ukuntu igihugu cyanjye ari cyiza. Mugenzi wacu TV wayo nihaherereye mu kanya gato araza kutubwira uko byifashe ibikubiye muri iki gitabo abakitabiri ibitekerezo batanzemo n'ibindi byose bifitanye isano n'umuhango wo kumurika iki gitabo. Ikigo cy’imisoro n’amahoro cyatangaje ko cyongereye ingano y’amafaranga gifata ku musoro ku nyungu kinjije hagamijwe kongera asubizwa abasora babyemerewe n’amategeko. Ibi ni bimwe mu birimo bisubizo birimo gushakirwa ibibazo abanyenganda bagaragaza ko bafite mu bijyanye n’imisoreshereze ko tujye kubikurikira mu nkuru ya Fisto Felix Habineza na Pierre Celestin Gataraya. Abanyenganda bavuga ko uretse imisoro ibaremereye hari ibindi bibazo mu misoro bigitsikamiye imikorere yabo ya buri munsi. Izo refund bavuga uyisaba mu kwezi kumwe ukayibona nka nyuma y'amezi ane cyangwa atanu ugasanga amafaranga muri konti abiritse aje mu gihe kitakajyanye n'igihe wari uyakenereyemo. Abatekinisiye bari kuri tere ba Rwanda Revenue baba badasobanukiwe yenda n'ayo mategeko ntibabyumve kimwe ugasanga hari ibibazo bivutse bitakagombye kuvuga kubera kutabumenya. Tuvuge nk'ubwo busonerwe hari n'inganda zimwe usanga zitasonewe kubera kutabimenya. Rwanda Revenue ikakubwira ngo igiciro ucuruzaho ngo ntabwo tugishaka ngo dushaka ko ucuruza kuri iki giciro. Ubundi ndi ibintu bitumvikana kuko umuntu acuruza akurikije uko aba yararanguye hanyuma umuntu agatanga imisoro kuko imisoro yo birumvikana nta numwe uyihakana ariko kuyizamura cyane bituma hari n'abatayishyura kubera kubura ubushobozi. Ubusanzwe ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro cyakuraga 12% ku musoro ku nyungu kinjije asigaye akajya mu isanduku ya leta ariko iri janisha ryiyongereye kuko ariryo rigarukira abasora uyu musoro wakurikijwe icy'itegeko riteganya. Kaini Ngondo Jean Louis ni komiseri mukuru wungirije muri iki kigo. Ngo tubiganireho turebe icyahindurwa mu mategeko icyahindurwa muri polisi cyangwa se sinzi uko babyita zigenga imisoro kugira ngo dushobore kugabanyiriza abasora umutwaro bafite wo kwishyura imisoro. Rero nituragiraho byabari mu byabyara umusaruro mu mwihanganye gato nituragiraho twarangiza uwo murimo ariko bizageraho bibyara umusaruro babibone ariko mu gihe bikimeze kuriya kugira ngo bitaza guteza akajagari nta muntu wemerewe gukora ibitemerewe n'amategeko. Mu kuvugutira umuti uruhuri rw'ibibazo bigaragazwa n'abanyenganda ikigo cy'imisoro n'amahoro cyabasezeranyije kurushaho kubegera bitewe n'ibyo buri ruganda rukora hagamijwe gukemura ibibazo byihariye ku nganda runaka zihuje ibyo zikora. Gahunga Jean Claude ushinzwe inganda mu rugaga rw'abikorera rwateguye ibiganiro byahuje abanyenganda bagera ku 150 n'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro kuri uyu wa gatanu avuga ko uru rugaga ruzakomeza gukora ubuvugizi kugira ngo ibibazo bikigaragara bikemurwe burundu. Inshingano ya mbere ya PSF ni ubuvugizi turakomeza aho bitameze neza dufite inzego zose ziragumye zikorane na Rwanda Revenue Authority turebe ko iby'abafatanya ibikorwa. Ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro kivuga ko buhatangiye ibiganiro n'inzego zitandukanye zirimo n'ibiro bya Minisitiri w'Intebe harebwa amavugurura y'amategeko n'amabwiriza ajyanye n'imisoreshereze agamijwe kugabanya umugogoro ku basora ariko bitagabanyije imisoro muri rusange nk'uko biherutse kugarukwaho n'umukuru w'igihugu. Fiston Felix Habineza, Ikigali.